Ngiye kubasuhuza abakunzi ba YouTube channel yacu, tunabashimira mwese mumaze gukora subscribe, tunasaba namwe mutarayikora kugira ngo mudutere iyo nkunga. Turabashuhuje rero uyu munsi, murabibona ko munaniriwe mu rugo, ninjye watetse kame, ariko impamvu nta yindi ni uko hari umushyitsi twiteguye, twagombaga kumwakira, namwe muraza kumubona. Uwo mushyitsi rero nta wundi, akaba ari muramukazi wanjye. Muramukazi wanjye akaba ari nawe mukuru wa Materesi, akaba ari mukuru we. Ya, muraza kumubona. Gusa nuko iyo bari kumwe ntiwamenya ko ari we mukuru. Rero uyu munsi ndaza natetse inkoko, ndetse mu kanya ngiye guteka n'ubugari, nibwo ndi buze kumwakiriza nyine. Ndetse aduhamagaye atubwira ko yenda kuhagera, ko nabigejeje kugira ngo mama Teresi abereke uko bimeze. Nikoreye agasosi ko kuza kurisha ubugari. Nuko rero gahunda yacu uba imeze kuri uyu munsi wa none, ku buryo rwose uyu mu kanya ikintu ugiye gukurikizaho ni ubugari, ahasigaye ubundi mukaza kubona ukuntu turi bwatwike. Byanga bikunze turamubereka mubone mukuru we. Aheruka kudusura kera cyane, aheruka kudusura tuva kwa muganga twabyaye. Uwo munsi nibwo yaherukaga, urumva ko aheruka hano kera cyane, niyo mpamvu natwe twamwiteguriye tumwakire. Ya, muraza kumubona rero mu kanya, nanjye ndabereka ubugari njya kubuteka. Ubwo kame mugiye nteka ubugari bitandukanye nk'uko Materesa abiteka. Ubwo rero ngiye muraza kubona ukuntu gahunda yanjye y'ubugari bimeze, mwumvire ko wakunze twakoze ubundi. Oya, bibi. Urumva Bibi. Gahunda Tracy. iyi ngiyi. Dore badodora. Aka gasosi rero wababwira ukuntu karyoshye ubu ngubu, ni uko natetse ntinze nkamurangira guhera ku murongo byose nk'uko najyaga mbigenza, ariko uyu munsi nakitondeye nshyiramo ibirungo byinshi by'amoko menshi nkajyaga nkoresha. Kevin, ngwino. Uko mukareba gasa gatya, tukaba ariko tuza kurisha ubugari, mama Teresi nawe akaza gukaranga udushyimbo ku ruhande, ubundi tukaza kugenda neza. Ya, turabashimiye rero, naho mu kanya yahereje agasosi kabaye agasosi. Naho mu kanya rero nitekeye ubugari bwanjye, ubundi twirire agasosi k'inkoko. Murakoze cyane. Umaze guteka ubugari uku nguku? Ndabizi. Mwaranyifatiye ngo njyewe utazi guteka ubugari. Gutekera Shakira ubugari ntabyo azi. Gutekera ubugari ku mbabura ahagaze mpaka buhiye, ubwo bugari bavuga ko buhiye. Guteka ubugari nanjye naramubonye umufotora atabizi. Ninde? Icyo gihe wamushyize kuri kamera. Aha mwamboneranye sha. Nabonye ukuntu ateka. Ah, ariko wa mugani rero ko njye nabuteka siko papa Teresa abuteka da, nanjye kuri we ndavivura. Uryamye shadisi karashaka gusinda. Uzi ukuntu aba yabyutse kare. Genda uzane. Asinziriye atariye. Cyangwa Oya, mwiyorere, arabanza arye. Ubanze urye. Ndaje mbanze mugaburire abone. Uretse kugira Aye. Nase nawe ko mbona inzobe yabaye umutuku, ko nawe mbona inzobe yabaye umutuku. Ariko njyewe mbaho niwe wari ubiziho, inzobe yabaye umutuku. Ubu bushyuhe buriho no guteka ubugari urabona byoroshye wowe. Hariho ubushyuhe. Kubera ko nakoze subscribe mpita. Wakoze iki? Wakoze iki? Ibyo mukoze byose mpita mbibona. Wakoze iki nyine? Subscribe. Teresi, nkwereka akantu utashobora wowe. Nze nkwereke. Utazi uzanyica. Utubwire. Shamani turese abafite ibitotsi Utubwire se kuki ubugari bwawe mumubyutsa? ko buba buhiye. Niwe wibyutse, ngewe ibyo ntabwo nabishobora. Ejo hano ubugari bwawe buba buhiye. Si ubu njye nabona imbaraga zibuterura gutyo. Kawunga. Ubugari bwanjye ngewe bwahiye, budushatse twarya. Mama Teresa arafata n'akantu ahagaze agira gutya gusa. Akajya ashyira. Cyangwa agakuraho sefi. Kandi ubundi bavuga ko ubugari hasi aribwo buba buri gushya. Naho mu kanya rero ku meza, reka nikurireho ubugari bwanjye budashirira. Ciao ciao. Hello hello, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Ya, natwe turi aho, tumeze neza, turashima Imana. Twabyutse biremera, turagenda biremera, tubasha kuba twategura amafunguro biremera. Aha rero nyine ubwo ibyo ni ishimwe rikomeye cyane, twashima Imana ko ari iba yabidufashijemo byose. Murabona rero aha ngaha, murabona amafunguro niyo adukikije nyine. Hano hari n'umuntu mushyashya, ntabwo mumuzi, ni ubwa mbere mumubonye. Uyu nguyu rero ni big my sister wanjye, ni mukuru wanjye, twonse rimwe, turavukana nyine muri make. Rero uyu munsi yari yaje kudusura, yahaye hashize igihe kinini cyane nyine atadusura. Aheruka hano nyine tuvuye kwa muganga, niwe waje antwaje umwana. Ubwo rero mwumva haciyemo igihe kinini cyane, niyo mpamvu papa Teresa yavuze ngo sister agiye kuza kudusura, natwe reka nkore uko nshoboye nyine turebe ko twamwakira neza. Niko kutugurira aka kaboga. Murabizi ngenda agakunda nyine, nawe urumva aba yankoreye ibintu nkunda, ariko nawe arakarya da. Nawe arakarya nyine, mba namuhaye amakuru ya rero ose basoze basi. Mvuye gukaraba. Wabapepera gutya, bapepere. Hero hero, muraho neza? Mukomere mukomere, tugiye ku meza, turashonje. Mureke tubanze. Ntabwo ni mushyashya kuri kamera, afite isoni. Iyi ni mushyashya na namwe muri kubibona, amasoni ni yose. Afite amasoni ariko. None bebe, ibishyimbo turabirya tubanze gute? tubyentereza, ndabyimenyera. Nta n'akayiko yazanye ku meza uyu mugore. Si turarisha intoki se? Nize ku buryo niba ari intoki dukorera hano tugire gutya. Ariko twanakoresha intoki burya, nta n'ibirenze. Aba amva Aha. aba yanabibitse ibiyiko cyangwa Biri mu cyumba. Hano hari umukobwa wacu rero, umva bari mu kazi kose, Mana yanjye, aba yakubaye. Hero hero, naje gusura abavandimwe, ni igihe kinini cyari gishize naza kubasura. Naherukaga aha ngaha babyara, ubu ngubu nari nkibutse ngo nongere nze mbasure. Nasanze n'umukobwa wawe yarakuze, yabaye inkumi, ejo bundi azaba yoza amasahani, afura, ajya no kuvoma byose. Ndabona karakuze, ubundi mperuka ari agahinja. Kari agaciyeho rero. Agera imbere aho ntari ntusubire kujyayo. Yewe, mureke turye. Ngiye papa Teresa, ndabona nazi ibintu arimo arajyamo, arimo arahaguruka cyane. Bon appétit abari ku meza mwese, kandi aya mafunguro twasengeye nta kibazo. Birajyanye se? Birenze no kujyana. Rero nawe nturye ufite amasoni. Aka kantu rero nakabuze ashaka. Uyu kandi niba karuyize. Ako bera, abantu bajya bavuga ngo tuzi kurya ubugari, ngo ubugari ntabwo buhekenya. Wowe urya ubugari utera urabuhekenya umiriraho? Wara uhekenya? Ngewe mpekenyaho rimwe nkabona Na kumenya. papa Teresa Tubare. arawuhekenya. Bebe, ni rimwe. Tuba tubare. Ariko nyine biterwa n'ukuntu uba Umwana wabungana. uzi kurya ubugari arahumye, ntabwo abuhekenya. Oya, ariko ibyo ni ibyo byose n'ubundi waba uhekenya utabuhekenya, n'ubundi byose bijya ahantu hamwe. Niyo buhekenya ngo wahaga vuba. Nya. Ariko nyine Ikibazo wahaze. cyo guhaga. Ikibi ni uko wabuhekenya ntuhage. Ko byo hari agasosi ugurisha ukabona rwose. Kuza ku rurimi kugacaho. Njye ntabwo nashobora kurya ubugari nawushyizeho akinyo ngo numve biragiye. Yanika. Aha nabona ntazi kurya ubugari mwihangane. Aha ko none bavuga ko ari twese ko tutazi kuburya. Niho ndamubwira. Ngo turabahekenya. Ngo ntabwo bahekenya ubugari. Kandi mana njye mburiye nabuhekenya ntabwo bwaba buri kugenda pe. Bwaniga. N'abahekenye ntabwo nabibasha. Ubugari waburisha ibishyimbo ukamenya. Oya baby, niyo byaba ari inyama njye ntabwo nabibasha pe. Mwana uri mu majerekani. Teresi. Ndabona amateresi yatwariwe agatsima gatoya. Yego se. Murye ndabazanira ubundi. Ibishyimbo wagira ngo mwabitetse ibishyimbo. Abadukurikiye ubu turi kurya Teresi ari yibereye mu bye. Teresi ngo yariye kare. Ubundi umwana arya mbere, mwebwe mukaza kurya nyuma. Teresi wariye kare? Wari kurya inyama. Kurya inyama. Aho ushaka gucugusa amajerekani mbere ntayo ari bumene amazi. Niba nta munyu urimo. Kuzana. Numva mu nyama nta munyu urimo. Cyari mu isosi urimo. Twabashijemo uhagije. Aho numva urimo? Njye ndumva urimo. Kuko yari ifite ukuguru gutora. Umuturage ra ko ndi kubwikanga ari bumenere amazi. Reka natwe se yayibasha. Merci. Uri ku nyama ko nawe atoroshye. Hano badamushira. Oya. Njye ntabwo nkunda inyama. Besobeze. Uri kuzirya uzunguza umutwe. Ntawongeye kuvuga. Tubanze turye. Yo! Ntabwo mwariye isosi ku isahani yayo. Gusa ubwa mbere turiye inkoko n'ubugari. Witwaye ifiriti. Ubu ntabwo nashobora kukarya. Ifiriti n'umuceri. Beterese arabimenya. Ndakujwe ibura. Bwakwegereye. Wariye ibyawe. Hari uwari uguhagaze hejuru. Teresi. Yizire hano. Ngo wariye ibyawe ra. Uri kureba iki? No. Abavandimwe, murabona umukuru ari uwera. Murabona hagati yanjye nawe umukuru ari inde? Biragaragara ko ari cyamateresi iki kirya cyane. Ndabacura, sinanabacuze. Ubu hano muri kubona imfura na bucura. Yaronse cyane. Muri kubona umwana wa mbere n'umwana wa nyuma hano. Kabucuma. Kabucuma hari. Ngende bucura. Ubu rero nyine hano uyu sister wanjye ni imfura. Ni imfura ya Ngabo Nziza. Ko nawe se yayiriya. Hamida. Ndabona musa nkaho bahaze. Ariko rero turi kumwita mu izina rye kandi ni umubyeyi. Uyu ni umubyeyi w'abana babiri bakuru b'inkumi. Yego ra, cyangwa turakubeshyera? Yitwa mama Mahinda. Iwe. Mama Mahinda. Ibaze. Eh? Eh? Subira mu kazi kawe. Genda hariya ukomeze ukine. Ayo gusa ndahasi. Ibyo byuma arabimena. Ntibireba. Mwaka icyo kiyiko. Cyangwa ubime hano. Umuturage. Hano hantu umukobwa arakubaga. Nyama ni agasizi. Ntabwo arazi. Ndahasi. Ntabwo arazi. Kiracubije. Zifata boro zawe. Basibe kuwukoramo. Afus. Tabe. Aho wari uri kubera ko ntawe ugukuyeyo rero wivanyeyo. Birashaka. Uri kwandurura. Ujugunya hasi. Mbese uri kwandurura. Ubu ugiye kumfata kandi. Arabigusiga neza yabikozemo. Mbega yenda yamanitse. Bibi. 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 Ndahwiye. Ntabwo yayirya, Baba mwihorere. barakwiye. Mwihorere ntabwo yayirya. Mwazamwishe kujya arya inyama. Ntabwo igaragara. Mwihorere. Papa koroshye. Go. Irya. Gusa simuzamu inyama zo mu nda. Inyama zo mu nda ni mbi zituma umwana utavuga. N'izi zaramunaniye. Ikintu arya ni amafi gusa. Amafi yarashobora. Ruriya rufi buriya aba ari burumare. Ruriya rufi nabonye mu mugore. Agatungo kari kamfashe haraza arakora. Cyangwa Ayi. Ni ukurwana. Bebe, aragukora kwanduza. Oya. Ntabwo nshaka gufata. Baby! Uretse gato. Kushunya kinini se kandi. Akamaze. Mureke mbabwire ngo kararyoha. Hari ikintu kijyanye n'inyama kijya kikubihira. Kijyanye n'inyama. Ntamenya zigura make. Oya. Mwebwe nangahe hariya? Kiro ni nusu 600. 600? Mwebwe. Hariya twebwe hano nangahe? Kiro ni 4,500. 4,500? 4,500 kiro. Kiro ni nusu ubwo. Ikaba 4,500 biba Konje bikaba. kawe. 2,250. Ubwo ni bimwe Kiro nusu 5, nangahe? 6, 250. Ahubwo Kiro mwebwe ni ni bitatu. make. Aba ni make. Zirahendutse reka hano kuri kaburimbo. Twebwe ibiro 2 ngo nimba ngo ni 4,000. 4? Urabeshya nawe. Ngo se ikiro cyawe ari 2,000? Urabeshya nawe. Ziriya ari inkoko. Ubwo ikiro cyawe ari 2,000? Ziriya ari inkoko. Ikiro. Reka niba ari inuma. Ahubwo ikiro menya ari 4,000. Aho wenda byashoboka. Ntabwo ngo ibiro 2 ngo ni 4,000. Twajya tuzi gutuma. Nkaho Cyangwa se nkazibazanira. Ubwayo turahaza. Ntabwo ari bike kubera inzara nari mfite none burasigaye. Burya mureke mbabwire. Mbega urazi? Ubugari n'inyama. Iyo uriye inyama, ubugari uhita ubuhaga. Ukirya inyama ukikoza mu kanwa uhita ubuhaga. Ushimye se mwe mwabumirira agahungu kugira ngo mudahaga vuba muhaze mwe. Se wamugaye. Ntumirira wowe ntabwo ahaganye. None duhagiye rimwe wamirira. Aba ari amabere. Inyama uhita uhaga. Buri muntu n'inyogo ye. Buri bashyizeho n'isosi nyinshi. Ndagahuta nta kibazo. Murakoze. Aha murakoze. Imana ibahe umugisha. Mugiye gusezera. Namwe mudukurikiye murakoze, murabona ko twariye. Tugiye kugaruka mu kanya tumaze gukaraba. Batetse neza. Hamida tubwire amakuru y'iwabo. Ibiryo biraryoshye. Tubwire niba yaje no gufata irembo. Muzambaze nzababwira. Banekeye neza. Subscribe, share na comment. Ni umunyakavuyo. Mbega. Umva. Hamida. Ntabwo araje tubwire. Ndabakunda cyane. Araje umva. Ni umunyakavuyo araje abasazi. Njyewe mbona ko nyikugurana n'utugufa. Oya Tracy bibi. Tracy. Shaka.